Ndahagaze, dore ko nigenje. Niko sha, iriya telefone we ndayibona ute? Sha, wowe ndayigucapura noneho. Wowe nakuvumbuye. Maze iminsi 16 sha ntafata breakfast. Reka nze nkwereke sha. Umva bro, wanzaniye intwaro ko numva nkumbuye kwica umuntu. Unzanire nka machine gun eshatu na za burende, nta kibazo, na cya cyuma nkunda gukoresha. Ndi kubona umuntu andembuje byatari. Akumira no kubona imvubu inteye niyihe? Umva sha, inzira nagiye uyu munsi ntabwo zoroshye, reka nigendere. Ukuntu ubundi urambaza iki? Ahubwo se wowe washakaga iki hariya? Umunsi umuntu yakubaza iki wambwa we? Umva, ntukazajya unkinira. Ariko buriya Magufuri igihe yagendeye yagiye hehera? Ibyo namutumye yabibonye cyangwa yabibuze? Ko mbona namutegereje nkamubura, cyangwa yigumiyeyo mo kimwe? Eh? Ororo, ako Magufuri, igihe wagendeye wari wagiye watinze. Icara aho ngaho vuba. Kwicara mu icumi. Wahubonye? Ndawubonye kabisa. Noneho rero sasa, urumva, ndabyemera. Reka nze nkwereke, hari indi tekinike tugiye gukoresha, urumva? Iyihe? Uko ibintu biteye, hari umuti njye nakuye ikibungo. Ubundi abanyakibungo uratuzi? Ndabazi neza. Utuzi? Ndabazi. Hehe sha, watumenye kuva ajyana? Njye mbazi muteka imitwe, ntabwo mbizi. Kigwa mu safuriya itagira intuza. Noneho sasa reka nze nkwereke, urumva ukuntu gahunda yubatse? Hari umuti njye mfite. Umuti bwoko ki se? Tugomba, umva se ukuntu uteye nyine, banza unyumve cyane, njye mbanza ngucishemo ibintu byinshi. Ntacyo, bwira. Urumva, uzasonzera muri Kigali. Kigali. Reka nze nkwereke. Kigali wacu. Kwanza reka mbanze nanakwereka, wabonye? Reba n'iyindi. Areka abanya. Oya, ntiwongere no kuzifata. Reka mbanze reba N'iyo n'iyindi. se. Wabibonye? Iki gikapu ni telefone gusa, njye ntabikubwiye. Se mwana, ko wakize se, wanyihereye kamwe? Ahubwo twakize, bivuga ngo njye narakize, nakize njyenyine kandi tubana turi ibisambo bibiri njye nawe. Ahubwo reka nkwereke Nta indi gahunda. kibazo. Umva indi gahunda yahindutse, urumva? Ni ukuvuga ngo njyewe uwo muti tugiye kujya dufata amabuye, amabuye bubuye. Ya buri gihe se? Amabuye ano, amabuye yo mu muhanda ntabwo uyazi? Ndayazi Hano neza. bubakisha n'amazu. Ndayabona. Gusa ubaye utazi ariya mabuye wabuze iki? Ari inkoko mwana, waba urushwa n'inkoko ubwenge. Noneho sasa ariya mabuye tugiye kujya tuyafata, noneho sasa dusukeho uwo muti, urumva? Nawe ukuye ikibungo, ubundi hasigaye nitumara kuwusukaho ayo mabuye ahita aba amatelefone tugurisha. Twe nituzajya tumara kwigendera, urumva, bizajya bihita biciringa fresh, abantu basigarana amabuye kandi twe twafashe amafaranga. Urumva ibyo bintu atari bwiza? Ntose ayo muti ni mwinshi? Wiki? Ni mwinshi. Umuti ni mwinshi cyane. Ahubwo reka nkwereke, va mu magambo, reka tujye mu Wawushyize hehe? Akira twigende, tugende nkwereke kamuntu nkwereke. Ikibazo ni kimwe. Mwana aba yabuze mwana aho yakura phone mwana. Ese we? Phone se wazibuze? Jima, njyewe matushe sinayikoresha. Mba nshaka kujya kurya ibyana, nanjye ndi kuri telefone ya Dani. Nanjye nkaniza mwana. Ariko hari umuntu nzi ufite phone. Telefone? Y'umuzinga. Ya naba ari matushe mwana. Gusa Ntabwo ni ari matushe nayo. ni Android, Android. Android. Mwana, ujya uva ku bintu niba twaje ku isoko gushaka amafaranga, jya umbabarira uve ku bintu bya telefone, ubu byumva wowe? Byose ko telefone nanjye ariyo ariyo ingirira akamaro, urumva nayivaho. Ngaho uva muri ibyo, dore abakiriya. Sister, muragura phone? Urashaka iyangahe wowe? 50. Banza urebe wowe. Dore nanjye, dore ndi kugurisha nanjye. Wowe uri uwa mbere, turakorana. Reba iyi ngiyi. Ni 90 wenyine ukansubiza kabisa. Reba, dore, dore, tujye ureba neza. Irafotora, WhatsApp, byose. Nawe wagiye ukuraho ibintu by'isi abanyarwanda. Bansubiza ya nyuma nangahe? Nta mafaranga ufite. Itahire wowe, ni amafaranga ugura. Yewe, n'undi ni abakiriya barimo murembwa twigendera. Ingano wawe wambwakaze, weho wambwakaze, ubu urabona turimo. Tugende nyine unyereke turebe ibyo ari byo. Yo, kinywa yo, bimeze bite? Boss, man, nta nkuzi man. Tagasikingingi. Muzi na Ah, uyu ni umusitari ndamuzi umva se. Iyi phone ni ngigwa wakina. Iyi se ni kangahe? Iyo ngiyo, iyo ni hoti 11 mwana. Nicyo se gushakaga. 11 tabu. Ubu se ifotora neza? Ufotora neza, wafotoye se ukara. Fotora cyangwa umva mwana banza unafotore. Oya. Aha. Ugiye kubanza wifotore? Banza ufotore Ubona mwana. wagira ngo ni Motorola mwana, za phone za kera. Kuri sebanya aho ngaho, ariko kuki mutege mutana n'abantu n'ibintu by'isebanya mwana? Iyi se nangahe mwana? Umva mwana, ndashaka 116,000 byonyine. Ni isabu se cyangwa ni umugore? Siko iyi telefone iruta n'umugore wawe. Ariko sha uransetsa. None se mwana nangahe mwana? Umva, amafaranga make irashaka 100,000 byonyine. 100,000. 100,000. Fata 1,000 we ni. 1,000 kiki cy'amanyarwanda se? None se izi si za zindi mwana mugurisha zagera mu rugo umuntu zigahita zimuzimiraho? Umva, ndakasikengingira impereza ibyanjye, ureka nze nkubwire wowe mu kanya uze nguhe telefone y'1,000. Njyewe reka nkubite mani 1,000 ahubwo. 1,000? Fata. Icyo 1,000 cyawe genda ukigure iki se? Uzi ko genda ukigure amagi mwana wiriye. Ariko nanjye mfite telefone. None se urashaka nongere hangahe? Umva mani, nta nubwo wanakongera ngo njye nawe tunahuze bro. Urumva, nta nubwo twanahuza njyewe nawe kwanza. Iyi ngiyi nangahe se Uzi ko kandi? ufite ubwenge wagira ngo Yewe ugenda rwose ni bupfundikiwe mu ishashi mwana. Mworeramo password. Nk'umugabo nawe 1,000. Wanatubwira mwana tukareba ibyo ari byo. Oya oya. Ese ko itavamo password? Password iravamo, WhatsApp, wigira ibintu ikibazo byose dore irabikora. password iravamo. Ni gutya. Se mwana. Reka ifotora none. Uyu mugabo ko mbona arimo aramenda. Umva mwana, uyu mutipe ni inyatsi. N'umuntu unamaye na telefone ngo ayikure. Reka mureke mbakize. Murumva? Rebera. Njye ngiye kubakiza kuko amafone ndayazi. Murumva asanzwe nyagura hariya mu mujyi. Sitwahuriye. Nose niba twarahuriye Twahuriye. reka nkubwire. Utazana ibintu by'udusatsi Uyu gusa nguyu utagurana. rero. Ni nguyu wambaye ingofero Uyu phone nguyu se iramunaniye. yakuzaniye. Nkanswe wowe wambaye ingofero phone urayishobora? Reka nkwereke amafaranga noneho. Ntabwo wayishobora. Reka mwereke amafaranga ya nyuma na nyuma. Ngaho gerageza turebe. Ndabizi. Ubanza n'imbaraga 2000. Si wumva ko agiye 1,000 sha? Ibyo nanjye ntabwo. Bano bakira ni inyatsi. Oya. Nereka umuzigo wanjye nimba ari ayo ngayo 2,000 None se ntabwo. Erega. Erega mwana, muba mwaziboneye n'ubundi buntu mwana. Ubuntu nta by'ubuntu. Seza mwamwibye mwashukira abantu mwana. Jyana yanyu, jyana yanyu. Ariko buriya- Aya mafaranga. Buriya si iki, buriya iki. Umva nyine. Mujyane mwamaye ibobo. Kuki wa Hano ku gisima Mujyane hano ku gasima kacu mujye muhava. Urambonera bari abatipera ibintu Ati bari ni badukoye. igigoki. Wabibona mu nzira Wabibona bigenda mu Noneho nzira wagira ngo ni- hari kiriya noneho gifite imisatsi wagira ngo ni udusenzi tw'inka. Reba se kiriya cyambaye Hari ibintu biba ibigofero bigoranye. bitakibereye ra. Reba kiriya cyambaye ibigofero bitakibereye. Amasiha ndagaswingingi. Dore kana Bro, iyi mizigo yaratugoye. Mureke. Niyo mpamvu urazi ahantu twayakuye. Nta ubu se turayatoragura se. Ahubwo reka nkwereke. Tuba twicaye mwana Tuba ahubwo tuvuna twicaye akagogo. Tuniruhukire twumve igihe tuba Wowe wigira ikibazo n'ubundi kubera yuko abakiriya baraza. Baraza mwana. Tureba dore banayimpamagariyeho. Aro? Hey. Ni wa muhungu mwana ndahabaye hahandi kuri cya cyapa noneho mfite phone. Umva se, ihute wowe ukihagera rwose utuvuga ati Magufuli ari he tukwereke phone. Ayo matelefone nyuma yakusanye tu makusanye naje mani mfite amakofera ahambaye ngewe naje tu naje kabisa. Wowe ufite zingahe mwana? Njyewe mfite ebyiri nziza yitwa Spark 5. Spark 5. Spark 5. Turazifite Tecno Pova, Infinix, urumva? Amoko yose. Uwo tuzanira abo bakiriya, umva. Uje kurangura ku mwana, ngwino tukuranguze turaguhera makeya. Ako se bro, ko numvise muvuga ibintu by'amatelefoni, ubwo mwagura amatelefone y'abatubuzi byagenda bite? Peteroli badutubira ko batubirira umwana nka tena shapiti ntabwo badutubuye. Abo bosi baraje wakina. Noneho bosi kuna baragenda. Amaji yanjye Nose bosi, kano ni agapampe se muba mugenda. Uyu ni umukozi se. Bosi nawe igikweto n'agaswingi. Wamubonye. Ni icyuma Muzane imizigo rero kwibugijwe birisha muzane imizigo. wowe wagukubitse Basha muzane amatelefone nyine tugiye tu. Ni imizigo man. Imizigo dore telefone. Matahura wasanze mu iPhone yanjye mukayitubura. Ariko se Ntabwo dutubura. Reba neza. Reba neza. Umva. Bose gura akangaka twese aka ese nkagushimira cyangwa inangirana. Agiye ni yande. Wivuga ngo niyandi zirangurira hamwe. Zose zirangurire hamwe, zose ziri ku biciro biri. Aya mafaranga. Uraduha angahe, mwana? Ubundi se uraduha? Bitone genda yora ayo muva ayo avamo, ubwo niyo mutwara. Hari ikindi? Murazi. Nanga genda. Uraduha 400,000 bose. 400. Sha bose, nuko nawe nta bwenge ufite rwose, ariko 400,000 ntabwo ari byo. Ariko cyane ubu bose ubwenge ubundi abaho. Bose ni mugende. Mujyane. Reka twigire. Bose mwaretse tukabateza igikapu cyo kuzitwaramo. Nta kibazo. Tubaha igikapu. Duteze rwose. Nta ariko ndaguha amafaranga yacyo, nta kibazo. Umva nyine na ehe yame, umva. Amafaranga yacu, Buretse, ariko buretse, amafaranga si buretse. tubuze. Bose wowe, noneho wowe buretse si buretse kugenda, ambara. Noneho wowe bose, kano kabwa wigaha telefone, kano kazi inyunda. Kamasa, mera buretse ariko buretse mutazihindura. Ngushyiriremo bose. Ah, boss, urumva ukuntu barimo baransebya ngo ndakora. Akira, va aho ngaho, akira ibyo. Ameze ngo wemba se. Akira. Twara igikapu. Umva bose, wowe noneho ngiye kurangura izindi nyuma tuvugana. Nonaha muri ano mafaranga umpaye tugiye guhita tujya Nyabugogo, yewe none mutuku turaje. Uyu mushenzi unyise akabwa nata muri iki. Mugende, turabahamije, murabahambirwa. Sha, badukanze iki wana? Badukanze ibiki? Cyangwa badukanze. N'abasamba ntasubiza ujye. Ye baba we, waguze phone. Ngo iki? Yes, cyambaye nkagera we. Ngo iki? Ibisi bibaho. Ndivuga rwose ngo waguze telefone, ariko amoko ya telefone arakwiye. Cyangwa.